Imana rero yagaragazaga umugambi wayo uko izabana n'abantu. Niho ha rero mu gitabo tusonye kimigani. Murumvise ukuntu uturusa nkariya haruguru twatangiriye havuze ngo uwiteka mu itangira ry'imirimo yarangabiye ataragira ikintarema. Igihe yaringanije amajuru, muzi kuko amajuru Bibiliya ivuga amajuru atatu. Hari ijuru ry'ikirere, hari n'ijuru rya paradizo, hari n'ijuru ryera ry'Imana ibamo. Iryo juru rero ry'ikirere bakunzi ba televiziyo bo gusenga no kwizera tunejejwe yuko Imana ituremeye iki gitondo cyiza cy'umugisha. Nje ugiye kuganira namwe aho muherereye hose abanyumva baneta Rutimirwa Tito, ndi umupastori nkorera mu rusengero rwa Serepari, ntuye ahantu bita Kanombe I Kigali. Reka rero tunejejwe yuko Imana ituboneye uyu mwanya mwiza. Kadusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'imigani ibice n'umunani umurongo wa 22. Bibiliya iratubwira ngo Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye ataragira icyarema. Uhereye kera kose narimiswe, uhereye mbere na mbere sitararemwa, ikuzimu hatarabaho naragaragajwe. Amasoko adudubiza amazi menshi ataraboneka, imisozi miremire itarahagarikwa, iyindi itarabaho naragaragajwe. Yari itararema isi no mu bweru n'umukungugu w'isi utaratumuka. Igihe yarenganije amajuru nari impari, igihe yashingaga urugabano rw'ikuzimu, mu gihe yakomereje ijuru hejuru no mu gihe amasoko y'ikuzimu yahawe imbaraga, igihe yahaye inyanja urubibi rwayo kugira ngo amazi atarenga itegeko ryayo, kandi no mu gihe yagaragaje imfatiro z'isi, icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga, kandi nari munezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo, nkishimira mu isi yayo yaremeye guturwamo, kandi ibinezeza byanjye ibyari ukubana n'abantu. Amen. Aha rero uyu mwanditsi w'iki gitabo cy'imigani ni Salomo wacyanditse, kandi yari umuhanga, yari umunyabwenge w'igitangaza. Mugihe yabaga imbere y'Imana, Imana iramubwira ngo ese niki ushaka? Aramubwira ngo ndasaba ubwenge kuko nibwo nkeneye. Imana iramubwira ngo mukivi ari bwutoranije mu bindi byose bibaho ndabuguha, kandi ndaguha n'ibindi byose utasabye. Iki gitabo cy'imigani rero kigabanijemo ibice bitatu, guhera ku gice cya mbere ukageza ku gice cya 11. Na amagambo avuga hejuru y'abasore batarubaka. Iyo tuvuga abasore rero ni abahungu n'abakobwa. Uhereye rero ku gice cya 12 kugeza kuri 21 kiravuga hejuru y'abagabo n'abagore bubatse. Uhereye ku gice cya 23 kugeza kuri 31 aho igitabo gisozerezwa kiravuga hejuru y'abayobozi, abategetsi, abami, abatware uko bagomba kwitwara. Iki gitabo cy'imigani rero ni igitabo cy'ubwenge. Ubundi kandi cyashakaga kuvuga hejuru y'ubuzima bwa Yesu, kubaho kwa Yesu, uko yabayeho. Iyo tubireba hariya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere, uhereye aho ngaho ukageza ku gice ku murongo wa 12 n'uwa 14, haravuga ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi jambo yari Imana, yahoranye n'Imana, ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Urumva rero Yesu ntiyabayeho wa munsi Mariya atwite inda yiwe ngo avuke, ariko yahozeho kera, kandi mu buremye, mu butatu bw'Imana no mu buremye bw'Imana nta kintu na kimwe Imana yakoze atari kumwe n'umwana wayo Yesu hamwe n'umwuka wera. Mu butatu bw'Imana
dusanga Yesu niwe Imana yacishijemo ibintu byose yaremye. Ibintu byose yaremye. Iyo tubireba rero hariya kandi mu itangiriro Imana irema haravuga ngo mbere na mbere Imana irema ijuru n'isi. Ariko hariya mu butumwa bwa Yohana ho hakavuga ngo mbere na mbere hariho jambo. Kandi jambo yari Imana. Kandi yahoranye n'Imana. Ibintu byose niwe wabiremye. Nta na kimwe mu bibaho ngo byaremwe ngo bibeho Kristo atahari. Rero ngo tugera hano muri kino gitabo cy'imigana hatovuye gusoma. Havuga rero ukuntu Yesu yahoranye na se mu ijuru kandi mu cyubahiro no mu budahangarwa bukomeye bw'Imana. Niho hanka bivuze ngo Uwiteka mu itangira ry'imirimo yarangabi yataragira icyarema. Igihe yaringanizaga imisozi, igihe yahaye inyanja imbibi tizishobore kurenga itegeko yazitegetse, igihe yazamuye imisozi yinda akayisa ngo icyo gihe ngo nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga. Haleluya, nari umukozi w'umuhanga, nari umunezero wayo, nari ibyishimo byayo. Urumva yari kumwe na se mu cyubahiro cy'ijuru. Amaze rero aravuga ngo intego y'umugavuga agaragaza intego y'umugambi w'Imana kubana n'abantu. Niho dusozereje ku murongo usoza uravuga ngo ari kwibineza neza byanjye. Haleluya. Ibineza neza byanjye kwari ukubana n'abantu. Imana kubana n'abantu. Imana guturana n'abantu. Imana kubana n'abantu. Iyo tubireba hariya mu rwandiko Pankoro yandikiye Abagalatiya igice cya kane ku murongo wa kane. Aravuga ngo igihe gikwiriye gishyitsi, igihe gikwiriye gishyitsi ngo Imana yohereza umwana wayo wavutse utwarwa n'amategeko kugira ngo abone uko abatura bahoze mu bubata bwo gutinya cyangwa se mu bubata bw'amategeko y'ibyaha. Pankoro nawe arabivuga mu rwandiko rw'Abaroma hariya mu gice cy'umunani. Nuko rero abari muri Kristo Yesu tateka bazacirwaho. Kuko itegeko ry'umwuka ryababatuye mu bata bw'itegeko ry'icyaha n'urupfu. Kristo rero icyo yagaraga icyatumye Imana isohoza uwo mugambi w'agakiza, ibutunganiriza mu mwana wayo, ibusohoreza mu mwana wayo. Ibintu byose bijyanye n'agakiza ku bana b'abantu, Imana kugira ngo ibane natwe, Imana kugira ngo ibe mu bantu, yabicishije mu mwana wayo. Ibicisha mu mwana wayo Yesu. Isi itararemwa Imana ari dufite mu mugambi wayo mbere y'iremwa ry'isi, kuko abantu batabayeho umunsi bavuka, umunsi ababyeyi batwita inda zabo ngo bavuke, ariko twabayeho mu mugambi w'Imana mbere y'iremwa ry'isi. Imana itaragira ikindi kintu itunganya irema. Kandi muzi kuko umuntu yaremwe nyuma y'ibindi biremwa, ariko icyo gihe umwana w'umuntu yari mu mugambi w'Imana. Umwana w'umuntu Imana yaramutekerezaga. Nicyo gituma yabanje kurema ibindi ngo ije kugera ku muntu. Iravuga ngo reka tureme umuntu mu shusho. Muri bwa butatu bw'Imana, Imana Data wa twese, Imana Umwana, Imana Umwuka Wera. Noneho baricara barahuza baravuga ngo reka tureme umuntu mu shusho yacu. Bigaragara cyangwa se bishaka kuvuga ngo umuntu yabayeho mu mugambi w'Imana. Imana itararemisi. Imana rero yagaragazaga umugambi wayo uko izabana n'abantu. Niho ha rero mu gitabo tusonye cy'imigani murumvise ukuntu uturutse hariya haruguru twatangiriye havuze ngo Uwiteka mu itangira ry'imirimo yarangabi yataragira ikintarema. Igihe yaringanije amajuru, muzi kuko amajuru Bibiliya ivuga amajuru atatu. Hari ijuru ry'ikirere, hari n'ijuru rya paradizo, hari n'ijuru ryera ry'Imana ibamo. Iryo juru rero ry'ikirere niryo ribamo Satani, niho Satani ni mayene ya Satani n'imyuka yose akoresha. Ariko muri paradizo ijuru rya kabiri ni paradizo ahaba ahabera baruhukiye, aho imyuka y'abakiranutsi iruhukiye. Barya bose boyereye mu isezerano rya kera, n'aba bose barimo gusinzira baragenda, bose baryamye muri paradizo y'ijuru rya kabiri. Ariko ijuru rya gatatu ni ijuru ry'Imana. Ni ijuru ry'Imana. Amase rero aravuga ngo igihe yaringanije amajuru nari impari. Igihe yaremye ubwe, igihe yadendekaga isi kubusa,
akayishimangiza ubasha bw'imbaraga zayo nari kumwe nayo igihe yazamuye imisozi iyindi akayisa inyanja akazihereza imbibi tizirenga itegeko yazitegese icyo gihe nari umukozi w'umuhanga kandi ndi kumwe nayo haleluya Imana ihabwa icyubahiro cyane amaze rero aravuga ngo ariko intego yanjye n'umugambi wanjye ngo kwari ukuzabana n'umwana w'umuntu Imana rero igira umugambi ga wo kugira ngo umuntu azongere kandi muze kuko umuntu yabayeho mu isi itagira icyaha ari cyo giheremya Adamu ikamushyira muri Edeni yamara kumushyira muri Edeni ngo yaba icyo ngo ni igihe cyabayeho kitagira icyaha ariko muzi kuko amaze gucumura icyaha kibona kwinjira urupfu rwinjira mu isi urupfu rugera ku bantu ibi bibyo ari byo byose bibona kwinjira ariko icyo gihe Imana yaramusangaga bakaganira Adamu yasaga n'Imana kuko umuntu yaremwe asa n'Imana kugira ngo umuntu ahinduke duhinduke twambara inshusho twambaye none byatewe n'icyaha ariko kandi Imana igumana wa mugambi mwiza kuri twe igumana rwa rukundo ku mwana w'umuntu kugira ngo yongere kandi asubire kandi asabane n'umwana w'umuntu Imana ibicisha mu mwana wayo Yesu Imana ibona nta handi yo kongera kwiyunga n'abantu ngo bongere basabane ukuye mu mwana wayo Yesu nico gituma twabivuza harambo bagaratia ngo igihe gikwiriye cy'Imana gishyitse yohereza umwana wayo Imana ihabwa icyubahiro Yesu rero niwe Imana yashishije mu ibintu byose haba n'imigisha haba n'imbaraga ibintu byose Imana idukorera ibicisha mu mwana wayo Yesu ntiyo bicisha handi haba no mu gihe dusenga mwebwe abakunda gusenga mwebwe abakunda gusenga ntimwosenga amasengesho ngo yamazamuka deregite ngo agere imbere y'Imana ariko iyanyuza mu mwana wayo Yesu iyo rero dusenga irebera mu mwana wayo kuko twasenze uko Imana ishaka yamara kubona kuko amasengesho aciye mu mwana wayo Yesu Imana igakunda igasubiza ibisubizo by'ibibazo byacu Imana igakunda ikumva igahumurirwa neza kuko nta kintu na kimwe Imana yokora itagicishije mu mwana wayo ari ibyo Imana itugabira ari ibyo natwe tuyisaba Imana ikabiduha ibidusubiriza mu mwana wayo mu izina rya Yesu kuko biravuga hariya mu byakozwe n'intumwa hakavuga ngo igice cy'akana umurongo wa 12 mu byakozwe n'intumwa haravuga ngo kuko munsi y'ijuru nta rindi zina twahawe ngo abana b'abantu bakirizwamo tuboneramo agakiza keretse gusa izina rya Yesu wenyine gusa nta ayandi mazina yose aribagirana andi mazina yose azashiraho ariko izina rya Yesu rizahora rimurika iteka ryose kandi riravugwa hano mu isi muri iki gihe no mu gihe kizaza icyo gihe kindi kizaza ni igihe Imana izabigarutse ihamagaye itorero kurizamura irikura mu isi y'imibabaro irikura mu isi y'agahinda izina rya Yesu rero ni izina yahawe na se kandi ni izina rifite imbaraga ni izina ryubahwa ni izina ritinywa haba n'abadayimoni bararitinya haba rero niyo iyo dusenga tusengera abarwayi batewe n'abadayimoni nta kindi kiza kibakuramo n'imbaraga z'izina rya Yesu kandi izina rya Yesu Yesu yararigabiwe mu isezerano rishya araryegurirwa ubisonye uzabisanga hariya mu rwandiko Pahoro yandikiye Abafilipi igice cya kabiri umurongo wa gatanu aho yavuze ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu nubwo yabanje kuba haleluya akaba hasi akaba nk'imbata ariko ngo yicishije bugufi araganduka ntiyanga gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba ngo aba ari cyo gituma Imana imushyira hejuru ngo imugabire izina risumba yandi mazina yose ngo kugira ngo amavi y'ibyo mu ijuru no mu isi azarifukamire ngo kandi iri zina rizashimwa muri iki gihe no mu gihe kizaza Imana rero twebwe abakunda gusenga abakenera kwizera nta handi kwizera tukuvomba muri Kristo Yesu duhabwa izo mbaraga zo kwizera ariko tubihawe na Yesu uwo niwe waje kunga umwana w'umuntu n'Imana kugira ngo Imana yongere isabane n'abantu nuko Yesu yabambwe nuko Yesu yavuse akavuka agakora imirimo hanyuma agapfa akazuka akaba ari mu ijuru atubereye nk'umutambyi mu ijuru hari imirimo itatu Yesu yakoze kandi yarayifite yarafite umurimo w'ubutambyi yarafite umurimo w'ubuhanuzi yarafite umurimo w'ubwami ariko ubwo yari hano mu isi yakoze nk'umuhanuzi ariko nyuma yo kuzuka asubiye mu ijuru muzi kuko yagize iminsi nyuma yo kuzuka yagize iminsi ngahe iminsi 40
ari kumwe nabigishwa hanyuma umunsi wa 40 niwo munsi yazamuse ashya mu ijuru utese yagiye mu ijuru gute yagiye mu ijuru ako ariko yarabanje guteguza haleluya mu minsi rero abana abigishwa ngo bagihagaza aho ngaho abagabo barababonekera barabwaga ngo yemwe bagabo bigariraya niki gitunye mu hagaze mutumbira Yesu giye mu ijuru uko mubonye agenda kuriya mubonye agenda niko azagaruka hanyuma basubira muri Yerusalemu nibwo bargiye bajanywe n'ijwi Yesu yababwiye n'ijambo Yesu yababwiye ngo nimara kugenda muzaja muri Yerusalemu muzaje mu cyumba barurira mu minsi 10 umwuka wera arabamanukira umwuka wera abazaho nicyo gihe iminsi 50 ibiruzuye aha rero ubuzima bwa Yesu mibereho ya Yesu kubaho kwa Yesu n'urukundo rwa Yesu nibineza neza byiwe n'ibyishimo bye kugira ngo bimugaragareho n'ukuza n'ukubana n'abantu amaze kubana n'abantu n'ukwari kugira ngo acungurire Imana barya bose Satani yari yaragushije barya bose Satani yari yaragushije akabayobya bagahakwa ku mwanzi Satani kuko bihemba atanga n'urupfu ariko intego ya Yesu yamuzanye mu isi kwari kugira ngo acungure umwana w'umuntu intego yamuzanye n'ugucungura n'ukuducungura akadukura mu kuboko k'umwanzi akadushyikiriza Imana data nicyo gituma hariya havuze ngo ibineza neza byanjye ibinezeza byanjye ibinezeza byanjye n'ukubana n'abantu Yesu garaza yavuze nk'abantu akura ni igitangaza mu mateka aho Yesu ari igitangaza mu mateka y'isi nta wundi wiswe umwamara akabebe aru ruhinja ruvuse agahindisha abami bari bariho batwaye bategese akabahindisha imishitsi akabatera ubwoba mwibuke kuko umunsi Yesu avuka Herode yatumye intumwa aravuga ngo nimugende ngo nimumara gushika abagira abanyabwenge bari bafite ya maturo arababwira ngo mugende muje kureba aho umwami yavukiye w'abayuda ngo mugaruke muze nanje mumbwirenje kumuramya ariko nta wundi yaramaze kugira umutima mubi w'ubugome wo kugira ngo ajye kwica Yesu nicyo gituma n'ubundi yabonye bamaze kugerayo bamaze kumutura ya maturo ngo baburizwa n'Imana mu nsozi arababwira ngo mugende ntimusubire kwa Herode kuko yamaze kugira umutima mubi wo kwica umwana Yesu ariko Herode abonye ko batinze nego yacishije yitegeko ngo ryo kwica abana guhera ku bana b'umwaka umwe imyaka 2 aravuga ati uko nguko nuwo wavuse nawe arabapfamo ariko ntiyamenya ko ku Imana yongoreye Yosefu na Maria ngo nimuhungishe umwana mumukura ahangaha mu mujyane Nazareti kuko ngo Herode yamaze kugira imigambi yo kwica umwana Yesu hanyuma iminsi irange ya Herode amaze gupfa abona kugarurwa asubira mu kazi aratangira avuka nk'abandi bana Yesu yavuse ari umwami arakura ari umwami afa ari umwami azuka ari umwami azagaruka ari umwami Imana idufashe cyane ubuzima bwa Yesu rero kwari ukubana n'abantu intego yiwe kwari ukuza agacungurira Imana amahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose n'amahanga yose abacungurishije ubugingo bwe Yesu amaze kurangiza gucungura rero iyo tubisoma nkariya mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 17 Yesu ngo asenga amasengesho y'iminsi 3 y'ibihe bitatu asabira abantu arabanza arisabira ubwiwe aravuga ati data dore ndangije igikorwa cyanzanye gukora none unyubahirishe cya cyubahiro nahoranye kiri kumwe nawe taraza mu isi kandi nujya kunyubahisha unyubahirishe cya cyubahiro nahoranye tukiri kumwe taraza mu isi isengesho rya kabiri asabira abigishwa aravuga ngo ndasabira abangaba sinsaba kubakura mu isi ariko ndasaba ngo barinde umubi kandi ubarindire mu izina ryanjye ryawe wampaye najya nkaribamenyesha barabawe urabampa none data njyewe ndeko ndazahuri isengesho rya gatatu asabira abazizezwa n'ijambo ryaba abo yavugaga nibande ni twebwe abari kuzabaho hanyuma y'intumwa
twebwe turi mu cyimbo cy'intumwa za Kristo none nico gituma ngo Imana itwingingira muri Kristo Yesu Imana idufashe cyane Pahoro nawe yarabivuze abivuga ngo ubu turi mu cyimbo cy'intumwa za Kristo Yesu ngo bisa nkaho Imana itwingingira muri twe kuri ubwo rero Yesu ahari mu ijuru yarangije igikorwa hano mu isi yarakirangije itorero yararishunguye yararishunguye ararifite riri mu kuboko kwibararikomeje kuko itorero riri mu biganza by'Imana kandi nta wobasha kurikura mu kuboko kwiwe Imana idufashe kandi Imana iduhereze umugisha ku bwayo magambo tumenye ubuzima bwa Yesu tumenye kuko integwa ya Yesu kwari ukubana n'abantu Imana idufashe kandi Imana iduhereze umugisha mu izina rya Yesu amen Data Imana ishobora byose iri mu cyubahiro cyayo cyinshi no mu mbaraga z'ubushobozi yaremesheje isi dutuyeho ijambo ryawe yaringanije amajuru uri umukozi w'umuhanga igihe waremaga inyenyeri n'ukwezi n'izuba ukabiremera kugira ngo biheshe ijuru icyubahiro turagushimira kuko wadukunze isi itararemwa ukatugira mu mugambi wawe turagushima ko wadutoranije mu magana menshi ukaduhindura kuba ubwoko ukatugira ubwoko bukomeye ishyanga ryera turi abantu Imana yarose kugira ngo tube tuvuga amashimwe turagushimira iby'imigisha y'umwuka baduhereye muri Kristo Yesu umukunzi wacu data turagushima kuko muri uyu mwanya Turangije kuvuga ubutumwa bwiza turagusaba babwumva ubuzuzo umwuka w'ubwenge no guhishurirwa no kumenya bitume bakumenya ko ari wewe Imana y'ukuri yonyine bamenye n'uwo batumye ari we Yesu Kristo kandi turagushimira yuko bahabwa ubwenge bw'umwuka wo guhishurirwa kugira ngo tume duhabwe imbaraga izo bakoreye muri Kristo Yesu ubwo bamuzuraga duhabwe imbaraga izo uzuha twebwe abizeye turagushima Yesu kuko ibyo tugusabye ubyumvise kandi ubikoze ni mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu amazina ya kamaze kwivuga ari ku inomero rero za telefone yanje ni 0785982598 murakoze kunyumva Imana ibaho umugisha